shamani ntabwo bamenye si byabere muri uno mujyi ye byananunguye nabonye amategeko ya Kabera mbona kuyubahiriza nahayubahirije naba number 1 mu nzererezi uzi kuntu bino bintu byambangamiye byanjennye byamvunye ku buryo utabasha kubyumva ubuhe busa ariko sinabikubwiye navuye mu nda ya mama nabaye busa ngomba kuba mu kanwa k'isi nambaye ubundi ngazajya no mu nda y'isi nambaye ubundi none se ubwo ngubwo ndinde yo kwambara nose ubu ngubu nagiye gusenga reka ngomba kwambara Hunga Umukiza cyokora nitujya mu rusengero tutwambaye bazatudukuremo nta kibazo nago nambaye neza ngewe nago mbasha kugendera mu myenda miremire irambangamira sibyo imyenda miremire iranyotsa kandi ndayambara ngumva nta nubwo ndi kugaragara neza abana b'abakobwa nta nama nabagira inama ntigire se ndinde yo kwibagira nabagira inama yo kujya mu tubari bakanywa byere bagatwika amajoro akabakeraho n'ayandi agataha uzi na job benda kubona n'abagabo benda kubona reka mbanze ngwe na story yindi nibagiye ngewe nakuyemo isomo ry'uko n'ubundi nta mugabo neze kubona nkuramo n'isomo ry'uko nawe nzashaka cyako ruransekeje ubu se urabona mfite gahunda yo kuzamushaka wikise nzaba namukuye hese cyokora niba hari ushaka kuntera inda wewe namwemera nasore tereta icyo nkubwiye cyo hatereta abagabo bafite abagore ahubwo bagore mufite abagabo ubwo muri aho murice ngo mufite abagabo yewe nabo uzi bitutsi banutse hejuru y'ikibuno cyanjye none se ndacyemera cyane no kurusha ibindi bintu byose ngewe reka nkubwire Bagiti umupasiteri yaneye mwaku ntazibagirwa mu buzima umupasiteri yamanuriye ngo ufite ubukwe niyo mpamvu nta nubwo mfite koko arambwira ati ufite ubukwe igihe iki n'iki umugabo muzabana arateganyijwe nari mfite uwo munsi yanambwiye ngo ufite ubukwe Yes, abarimo gukurikirana BigTown TV mwonje mwireba amakuru yanyu ndakeka ko mumeze neza cyane kandi mukaba muri gukurikirana BigTown TV ni nkuko bisanzwe don't forget to gukanda subscribe don't forget to subscribe kuri BigTown TV nagiye kubivanga icyongereza n'ikinyarwanda ariko byose byabayara ese subscribe mu kinyarwanda bayita gute Nina Nago bizi reka mbaze uyu nguyu turi kumwe nawe hano. Mu gifaransa ni sabone. Sabone ndashaka kumenya mu kinyarwanda. Turi kumwe n'umukobwa umwe uva ku Gisenyi hariya. Ku Gisenyi aratwika fo sana baramuzi no mustari hariya yitwa ngo ni Cyundibuno. Nguyu hano. Cyundibuno bimeze gute mama? Ni fresh. Ndabona ari guseka umeze fresh. Ndi guseka ndishimye nishimiye kugera mu mujyi no kongera kugera kuri BigTown. Kwambuka imihanda warabimenye? Wapi? Na nubu. Ndashaka ubufasha ahubwo bw'umuntu wajya amfasha mu gihe nageze mu mujyi. Icyo kibazo ko abakobwa benshi barakigira. Cyo kwambuka imihanda sinzi impamvu. Nabitewe n'iki? Sha Kigali haba hagoye nyine biterwa n'akamenyera hari gakerega nyene. Nduwinyumiri hataba imodoka. Yes. Hadiya subscribe mu kinyarwanda babivuga gute? Nabyo ubwo nabibwirwa niki? Kuvuga ngo nyine kanda kuri subscribe. None sibwo nawe mu kinyarwanda. Ubwo bisaba ngo uzajya kubaza bizi ikinyarwanda nge ntacyo nize. Oya warakiza warambwiye ngo kandi uzi igifaransa ikinyarwanda. Ewe ngewe nzu igifefeko gusa nirwo rurimi rwa mbere nabanze. Basuzana gute mu gifefeko? Ubwo se hatagira ugira ngo mubwiye nabi. Buryo uvugana abantu uvugana nabo ikintu bazi. Ubu ngubu nshobora kukubwira igifefeko ukajya ngo uri kuntuka. Ndi kugutuka. Sasa Cyundibuno ku Gisenyi makuru yawe. Shaka ku Gisenyi hari aho nyine hari gutwika to hari n'igisimento ubu ngubu mbese niho kimukiye. Gisimenti bayimuye gute kuyijyana hari ku Gisenyi? Nyine natwe urumva na yindi mvugo ni gisimenti to. Mufite ku Gisimenti ari ku Gisenyi. Urabeshya man. Nukuri. Imihanda irafunze fresh. Irafunze fresh ubu ngubu noneho weekend ni ugutwika. Urabeshya man. Utubati twose twarafunze twose twibera mu Gisimenti. None amayoga ibiki byose udushya tubera ku Gisimenti yo ku Gisenyi notuhe. Shana nose ko nabonye nayo gahunda yo dukingirizo bayizanye yo. Urumva ko ari udushya tugiye tuza nyine. Gahunda yo dukingirizo gute? Twatundi nyine batangaga inaha naho nabonye RBC yaragize gutira amanukira avuga ati namwe reka tubashyikiriza. Okay. Abantu bari kugurisha inzoga n'udukingirizo bakadutanga. Baradutanga ku buntu. Ku buntu? Nta note udushyiraho. Wapi? Iyo
gahunda wibona gute ifata gute nkacyo ndi ni gahunda nziza kubera ko ifasha abantu kwirinda hari abantu babaje gusepera nyine abantu bakamwumva bakaba bajya no mu bindi byagutya na gutya. Yes. Numvisha amakuru ngo abakobwa bo ku Gisenyi mwabonye none abana b'Ikigali baje ari bakubise imyenda fresh barasa neza ibikiri byose ngo mufite ishari rya danje. Nta mwana w'Ikigali waza gutwika Igisenyi. Kubera iki? Yahita hirayo. Kuko abana b'Igisenyi uzi ukuntu bameze. Nanjye ndabareba nkikanga. Umwana w'Igisenyi yo byanze yikoza haragoma gato. Akaza noneho w'Ikigali se yaza mubwira iki? Wapi. Yikoza goma ari gukora iki gushaka imiti? Byose yanabishaka bibaye ngombwa ariko iyo yikoze hariya goma aba yagiye gukora iki? Bagitimba bari nabanga nabamenera nabi Kigali ubwo batazahita bamanukayo. Reka abana ngo abana b'Ikigali iyo bamanutse hariya mubareba mubo kubita amaso 3 kandi mufite amaso 2. Ahubwo bamanutse Kigali bahita bavuga ngahenga hani ku Gisenyi se. Kuko Kigali subundi niko namiryoshye haba biba ku Gisenyi. Ubwo mwaka abana b'Igisenyi se bataba batwika kurusha b'Kigali gute. Kigali batwika hose dufite igisementi yaje mbere yo ku Gisenyi. Ariko nyine ushobora gusanga gisementi ya Kigali itagihitinze nk'iyi Gisenyi. Iyi Gisenyi yo ni number 1. Gute? Ndakubwiye ngo ugezeyo ukareba ibiberayo ariko wazamanutse ukareba vuba cyane ahubwo ugahita ukurayo n'inkuru ku buryo wenda abantu batagira ngo ni amagambo bagahita birebera. Nzamanuka amasaha nimugoroba. Agashya kamwe wigeze ubonera hariya nakahe? Agashya se nitwishe mbwira kamwe rwose ko ku Gisementi yo ku Gisenyi. Udushya turiyo ntago natuvugira hano kamwe konyine. Oya ntago nuvuga. Hajya ufite guest house, lodge cyangwa iki? Ni guest house n'akabari byose nyine tu. Ibiberamo noneho. Nose mu kabari habera imiti sukunyweramo. Muri lodge akabamo kuryama cyangwa guest house kuryama. Si byose? Ariyo bushize bambwiye ngo iyo wakiri umukire w'umuzungu ari uvuga Icyongereza wamwakira gute? Nago mwakira wanambita nirengagiza nkaho ntamubonye. Ahita yigendera handi. Oya nyine mpita mwoherereza abamwakira mwigira nkaho mpuze. Nyine iyo wabuze undi muntu wamwakira niwe nyine mucira amarenga. Ukamubwira gute? Nose ubwo kumubwira ngo yazaka kubwira ngo hello cyundi buno how are you? Oya nubundi hari igihe byigeze kubaho gutyo ariko abantu reka ntere kumene banga. Ubwo byagenze gutyo nyine yambwiye how are you? Tekereza se burambwiye ngo kira bikancanga nyine tu. Noneho ngende umuzungu sibyo? Baje kuri hotel yawe. Kuri lodge zawe sibyo? How are you? Shamani nta kintu mpita musubiza mpita ndimi. Nyine kugira ngo nyine taza kugucika nk'umukiriya. How are you? Mbabarira najya kumusubiza sibyo ntazi ndifashisha nyine tu. I need a room. Mpita mvuga okay. Ibintu byose ni okay. How much is the room? Okay. Can I sleep here? Okay. Or can I go somewhere else? Okay. Umukiriya ahita yigendera. None se ko najya kwihatiriza sibyo ntazi nimeta mwisubiriza akigendera rwose. Okay. Kandi mwereka ko ibintu byose ko nabyumvishe nakane ko kwisetsa nagashyizemo. Atari no guseka ugaseka. Byihuse cyane. Ashaka kubwira ngo you girl you're so stupid. Mpita mvuga ngo okay. You girl you're not serious. Mbabarira wana nuko nguko nyine. Okay. Yeah, so nubwa mbere nakumenye wambaye gutya. Shamani nagwo bamenye si byabere muri uno mujyi. Ye byananunguye. Nabonye amategeko ya Kabera mbona kuyubahiriza nahayubahirije naba number 1 mu nzererezi. Busanzwe ukunda kwambara utuntu tugufi ukunda kwambara ubusa ariko nubwa mbere nabonye wambaye gutya. Uzi kuntu bino byambangamiye byanjennye byamvunye ku buryo utabasha kubyumva. Amategeko wabonye nayahe? Ngo kwambara ngo bira bintu bigufiya ngo nago byemewe ngo barahita bakujyana mu nzererezi kwa Kabuga kandi ndabona ndi bugende mbere. None niyo mpamvu uyu munsi wambaye gutyo. Shana natinye. Sasa noneho niki cyatumaga wambara ubusa?
none se ubusa rega reba nk'ubu ngubu turi mu bihe by'izuba kuba umuntu ari muri ibi bihe kwambara ibintu birebire noneho ni ikintu cy'ikibazo none watinye kujya kwa Kabuga nahatinyera shwe n'umusaza atinya nyina niyo mpamvu wese wikubita imyenda ingana gutya nahise ngiye kubitira ariko icyakubwira n'ubundi nengera herya ndayikuramo wana n'ubundi bashaka banjyane nugera ku Gisenyi urayikuramo oya ndayikuriramo inaho ubwo nagomeza kuyambara none wayambaye umunsi umwe gusa nta nubwo ndi kubasha kugenda nyambaye nayambariye ubwoba urabeshya ndagira ngo babanze bajyane bacya mbese mbasangeyo nagize ngo ntaba namba 1 itegeko riravuga gute riravuga ati abakobwa b'i Kigali ngo kwambara kuriya n'abahe nyine ubwo nabinjira muri Kigali niba no mu ntara bihari simbizi kuko njye sinshobora kujya ku mazi nambaye reka uriyambura neza sinabikubwiye navuye mu nda ya mama nambaye ubusa ngomba kuba mu kanwa k'isi nambaye ubundi nkazajya no mu nda y'isi nambaye ubundi none se ubwo ngubwo ndinde yo kwambara negera ku mazi neta mbikuramo wana cyane rwose so ibingibi ni by'uyu munsi gusa cyangwa ni ibingibi nyine n'ibyo gutinya kuba natinye urumva umeze gute kuba wambaye gutyo uzi ukuntu bimbangamiye nose ubu ngubu nagiye gusenga reka ngomba kwambara Hunga Umukiza Hunga Umukiza se ni iki ni turiya twambaro nyine nawe ubona aho se buriya reka nkubwire nk'abantu bajya mu tubari sibyo wava mu rugo usizeyo shoreye ihuku wajya no mu kabaro nusangayo Hunga Umukiza ukaba ukigiyeyo shoreye ihuku ni iki Hunga Umukiza ni iki ibyo bintu Hunga Umukiza nyine ni twa tuntu two bari kutubuza kwambara utuntu tugufi nitwo twitwa batwita Hunga Umukiza kubera iki nose nyine turiya hari ahantu tatujyana nko mu rusengero wenda cyokora nitujya mu rusengero tutwambaye bazatudukuremo nta kibazo yindi aryitwa ngo iriya se bayita shoreye ihuku shoreye ihuku shoreye ihuku bimeze gute nyine nibira byanumiteho Mukiza nibyo ngibyo wambaye nibi ngibi nambaye rwose umenya Umukiza agiye kubuza namenya ari ibiki so nibihe byiza ko mbona wambaye neza cyane nago nambaye neza nibyo ubona wowe ariko ngiye nakwambara neza mbonye gute se reka ibi ngibi se ko ibyo kwambara nyine nimwubwiye ko ngiye mu rusengero kandi nkaba ntagiye mu rusengero se najya gutwika nambaye bino bintu ese kuba wambaye gutyo urumva bikubangamiye birambangamiye nyine uzi kwambara ibintu utamenyereye ariko niyo nagiye mu rusengero singiye urota bavuze ngo dutahe mbikuriramo na nzira noneho nutisubiramo ugakomeza kwambara gutya bazakujyana nawe mu nzererezi bazanjyana pe simamya ko nta n'umuntu bazajyana ngo museke kuko nzamusangayo rwose birabangamye biriya bintu cyane ku buryo ku rwego rwo hejuru noneho ziriya za Hunga Umukiza urumva urumva ari ibintu byiza kuko bitera ibibazo abantu ahubwo se bibatera ibihe bibazo bibatera ibihe bibazo ubu se nk'abantu nyine b'abapapa babona imihondo gute ngo abantu b'abapapa babona imihondo bate ihe imihondo se wowe yo hasi n'iki sibyo ukabwira umuntu ngo niyambare ngo zashoreye ihuku nazasanga Umukiza ukumva ko umuntu azagaragaza imihondo yate iyo mihondo uvuga ni iki mani ni ikibero cy'inana ziri hanze wajyana sasa Hunga Umukiza iyo wayambaye reka tuvuge kuri wowe ubugamije iki njyewe nyambara kuko numva ari umwenda umaye amahoro sibyo ari umwenda ngenda nkumva ndambaye nta kindi kintu mbangamije ahubwo umuntu uri hanze wumva ko umubangamiye niwe utekereza ati uriya mwenda buriya wambaye agamije kida wa muntu uhise utekereza iki nyine ahita abona uriya mwenda ni njye bawambariye pe so iyo wambaye urimo kwambarira abandi cyangwa urimo kwambara ku giti cyawe mba ndi kwambara ngo niyambike nyine ninambarira abandi reka n'abashatse kubibona barabibona sasa iyo ugiye kwambara ibintu bimeze nk'ubusa ntabwo mbona ko biba biteye isoni ubuhe busa ariko njye niba nkuvuga ko navuye mu nda y'abama nambaye ubusa ngomba kuba mu kanwa k'isi nambaye ubundi nkazajya no mu nda y'isi nambaye ubundi ndinde wo kwambara ubundi imyenda igenda imbangamira nyigura amafaranga yanjye nambangamire
ibangamira gute kandi uba wahishe umubiri wawe nawe uhishe se kandi umubiri navutse nambaye cyangwa wowe wavutse wambaye oya none se kwambara ni byiza nyine kuguhisha ubusa oya niyo mpamvu babyita ubusa ubuhe busa nyine ubusa nyine ko iyo utambaye ubusa ubundi ntabwo babwambara nta muntu wambara ubusa se wabwambara iyo utambaye hari ahantu urajya wumve barakubwiye ngo ducuruza ubusa none se ngo ducuruza iki none bacuruza imyenda sibyo umuntu wese yambara uko abishatse no mu gihe ashaka so iyo wambaye za zindi zahunga umukiza urimo gukurura abantu bakurebe ntabwo mba ndi kubakurura ahubwo abashatse kundeba nibo bandeba ntabwo bivuze ko mba mfite gahunda yo kubakurura gahunda yawe iba ari iyihe gahunda yanjye aba ari ukwambara uko numva mbishaka uko mvu bishaka noneho iyo wambaye nka gutya noneho niki kikubangamira nje ndashaka kumenya njyewe ntabwo mbasha kugendera mu myenda miremire irambangamira sibyo imyenda miremire iranyotsa ndayambara nyine nkumva irashyushye kandi ndayambara nkumva nta nubwo ndi kugaragara neza urumva gufatwa nk'inzererezi iyo wambaye zahunga umukiza ari ikosa ni ikosa rikomeye cyane gute none se ubu ngubu ninde batazafata ahubwo uwo batazafata andenganye sinye kukubeshya kuko buri muntu wese kwakabuga mu nzererezi niho nzabasanga ngewe wenda uyu munsi ntabwo ndi bugeyo ariko ejo nshobora kubasangayo none uravuga ngo ni bose bambara zahunga umukiza yewe we mana nk'ubu si bugiye kwira no usoho nako ubundi ndakubwira iki nuba i Kigali usoho kureba intono z'i Kigali ukuntu ziba zabyambaye ziba zabyambaye wana sasa kugira ngo wiyite ngo cyundi buno noneho ngo iki kibuno cyo uracyemera cyane niyo mpamvu witwa cyundi buno none se ndacyemera cyane no kurusha ibindi bintu byose kuko niyo mutungo ndetse kamere mfite none se nkubeshye izina rya cyundi buno ryaje gute izina rya cyundi buno ryaje kubera komedi twakinaga kandi bisaba gukinamo umuntu ucunda nyine bahita turicara turatekereza se twafatira ihe zina bijyanye kandi ubwo byagombaga kujyana n'imiterere y'uwo muntu reka tukwite cyundi buno ngewe banyita cyundi buno kubera ko babonaga mfite iryo buno ryo gucundiramo nyine nkahita naricunda tu so baricunda gute none so wabibwirwa n'iki se wabibwirwa n'iki ni ibintu bisaba kugira ngo ubanze ubirebe uko baricunda shobora kuricunda gato tukareba tumenye ko muri komedi n'icunda ibuno komedi nyine niyo wahita ureba ukabona ko ibuno ricunda muracyazi ikina birubu uracyazirimo cyundi buno so biragushimisha cyane ndi proud yaryo 90% ahubwo cyangwa bigiye kurenga n'100%. Iyo wirebye ni he mu bubiri wawe ukunda cyane? None se ubwo urumva hari ahandi nyine si kwacunda. Maze ubwo iyo mbari ndi kukubwira pfi yo ngiye yitwa Shecunda. Waruzi ya indi yawe yo muri rogi? Bishecunda rwose. Waruzi ko Chunda se izana abakiriya? Irabazana bya hatari nyine. Ariko ntago baba baje kubera cunda, baba baje kunywa to. Ntababura baje kwirebera cunda. Nabo bashatse baza se byose ko biba byemewe ko ari uburenganzira bwa muntu. Ntago bajya baza seri. None se waheza abantu baraza to. Ese reka ngobaza akantu ariko yitumbwira neza cyane sibyo? Abagabo benshi abo umaze kubona abuzi cyangwa uko byumva cyangwa uko ariko kose bakunda abantu bafite ibibuno binini gutyo cyangwa utumisi. Amehese sibyo nibiki reka mbanze ngubwire Bagiye twebwe turi made in Africa. Urajya kumbwira ngo urajya ukunda ibintu bitari iby'iwanyu kubera iki? Iwacu se ntabwo tugira abamisi. Abamisi se ibyo nibiki? Ugomba gukunda made in Africa kuko abino ku keza. Urumva? What is made in Africa? Ku buryo ureba ukavuga ati kabisa uno n'umukobwa wa Afrika.
umukobwa wa Afrika agomba kuba ameze gute? Agomba kuba afite gwede. Sibyo. Agomba kuba afite gwede ku buryo atari wa mukobwa ureba uturutse hariya ku buryo n'abagabo bari mu modoka bagiye gucya bagahindukira akavuga ati uriya n'umukobwa koko w'umunyarwanda cyangwa w'umunyafrika, atari wa mukobwa ureba ukabura imbere n'inyuma. Ariko tumisi tubari twiza. Nta misi. Aho tumisi nyine n'utwana tw'utujagisa ubundi. Utumisi dukundwa n'utujagisa. Ariko abantu bisobanukiwe bagomba gukunda iki? Gwede. So gwede yawe igufasha iki mu buzima bwa buri munsi? Ubwo sinakubwira ko imfasha iki. Nyine nta kintu imfasha kirenze uretse nyine ko nyikunda nta bindi. Kuri proud cyane? Mba ndi proud yayo nyine tu. Irananshimisha. Hari n'igihe rimwe na rimwe ntakubeshya gwede yanjye ijya inyinjiza ahantu runaka. Byari ngombwa ko nahinjira rwose nkabonera n'ahanyinjisha. Urabeshya? Nukuri. Nka hehe for example? Mbabarira ngende nayo makuru nkuhaye igatuma ninjira. Oyambwira. Ikwinjiza nka hehe? Ahantu bitari ngombwa nyera gatavuga uranicunda. Sha maraka yicundira yinjira sha. Nkaba ndinjiye nyine. So gwede hari ikintu ifasha? Cyinshi cyane. Hari n'ababebi mbona muri no minsi nkabona bazanyicira gwede yanjye. Guti abantu bangirisha ari baranyanze ngo mfite gwede ngo ndagwedeza yewe sha ugasanga ni ikibazo gikomeye cyane. Bafite ishyari kubera ko ufite gwede? None batarigira. Uzi ibitutsi banutse hejuru y'ikibuno cyanjye. Nago wabimenya wowe. Baba we baguhora iki se mama? Bamara ko nameze ikibuno. Bashakaga ko nawe ube jagisa. Mberi boma. Riboma. Riboma ni gute? Subizi se kwa kundi nyine. Kwa cya kibuno kiba cicare gitose. Kimeze barakicare gitose nyine kigata cyengenda kikinjirayo tu. Ni he hantu gwede igeze kukwinjiza? Ni ahantu heshi nyine. Ahantu hamwe gusa mbwira ahantu hamwe. Ntabwo nakubwira ntazasubiraho kwinjira bikanga. Ariko ni heshi tu. Okay. Ngo wari uri Kampala Uganda? Maze iminsi ndi Uganda. Wari ugiye gukora iki? Cyane rero naragiye kuryoherezayo tu. Kuryoherezayo? Cyane rwose. Gute? Nari maze iminsi narananiwe mu Rwanda ndavuga ati reka nigere Kampala. Ariko noneho inana za Kampala uzi gwade zifite zicara zite zigira gutya kugira ngo n'umugabo uturutse hariya niba nta gwade zifite zigahita zicara gutya ukagira ngo inyuma hari ikintu kiri kumbe zahaguruka ukiheba. Mbese zicara zishinze zimeze zitya. Kandi ziba zifite gwede ko ariko? Ziba zifite pe. Wowe wifataga gute iyo ubona ziriya za Kampala? Nene ndasubwo urumva. Nanjye naravuze ati sha nanjye ngiye mu marushanwa. Nose urumanya nari gusigara aho ngaho. Nawe uhita uhindura ukuntu bicara? Nimita mpindura inyicaro nyine nanjye ndatambuka nicarane. Ukajyaga inyuma hari umuzigo uri kumvuna. Okay, so Kampala icyari cyakujyanye neza n'iki? Hari umuntu yambwiye ngo wari wagiye kwigurisha? Ariko se abantu bagira ayabo reka ngubwiye bagiti. Nta gihe cyari cyo cyose wakora ikiza wakora ikiba abantu batakuvuga sibyo. Niyo nagiye kwigurisha sinaba ngurisha imari yanjye se. Ubundi umuntu wigurisha naga ari nk'umuntu bagurisha sibyo. Buri wese raravuga ibyashaka najyaho niyo najyaho ngiye kwigurisha. Ntago ari ngombwa ngo ajye kubyasasa uwo wese wabikubwiye. Ese abarumuna bawe abana b'abakobwa urababwira iki? Abana b'abakobwa nta nama nabagira. Inama ntigire se ndinde kwibagira. Reka nta nimwe kweri? Nayo bavuga ngo uyu nguyu ni mukuru wacu reka twumve ibintu ashaka kutubwira inama yatugira nizihe? Nta nama nabagira nabagira inama yo kujya mu tubari bakanywa byeri bagatwika amajoro akabakeraho n'ayandi agataha. Wallahi nose inama yo kubagira mfite ni iyihe? Kubera icyo cyaka none se nta yindi nama rega muri no minsi ihari. Nose nta job benda kubona nta bagabo benda kubona reka mbanze ngwe na story yindi nibagiye. Ubwo sinana ni inshuti yanjye urambwa ngo nigira abandi
inama nambwira amerekeza njye gushaka impeta fiancé wawe agiye kuyiporopoza ije tugiye kuri uwo munsi w'ikirori dusanga yarongoye ngo iki dusanga yarongoye nose ubwo wambwira ngo ngire umuntu irihe nama mukobwa yakubwiye ngo umuherekeze n'impeta twayizanye muragenda murayigura neza cyane muragenda none kujya kureba umusheri dusanga yarongoye gute se kandi yazanye umugore mu rugo neza urabeshya amariya risa yaramaze imisa murya niyo mpamvu nabwira ngo ngugiriye inama rwose wallahi byahise bigenda gute yahise yifata gute wa wundi nyine waruherekeje none se ubwo yakifata turetse kugwa muri komakomerwa n'ubundi rero arabubwiye se ibyo bintu byo kuvuga ngo ugiye kwiha gushaka ko kurumva bizaguhira arangije bimugendekera bityo natwe turazinga turataha nyine twari tuzi ko tugiye n'iki kuzinywa njyewe ndacakora kuzinywa nicyo cyari kinjyanye reka nose wazi ko hari ikindi cyari kinjyanyeyo aho se ubwo ni ishema ryo kuvuga ngo merekeje mugenzi wanjye ngo bagiye kumuterera ivi barakubeshya nta n'umubebe waguherekeza bagiye kuguterera ivi ngo arishimye noneho inyuma y'ibyo byose nta kuntu wahise uvuga ngo ni irihe somo wakuyeho wowe njyewe nakuyemo isomo ry'uko n'ubundi nta mugabo neze kubona nkuramo n'isomo ry'uko nawe nzashaka nta mugabo uteze kubona none se ninde mugabo ugishaka mva nkubwira abagabo bose bahita bavuga ati kiriya ni igihomara njye sinagishaka none kubera ya myambarire yawe imyambarire se ahubwo uzi abo bagabo abagore baba bashaka imyambarire bambara kibirenze iyanjye ewe wapa abagabo b'ubu ngubu nabo barahuze gute ntago bafite gushaka abagore wapi ariko uzi kujya kwishyiraho umuzigo wa stress ya buri munsi reka ubu bagabo cyo kora nabo n'akabasore abagabo nabashatse basigaye bafata gahunda yo kuvuga ngo ndamuteye inda nzamufasha nta bindi nabyo kurongora mu mariage biki byose ariko yaba kujyana he mariage ni ibiki reka sasa wowe ufite izihe gahunda z'umugabo zagushaka cyo ko ruransekeje ubu se urabona mfite gahunda yo kuzamushaka wikise nzaba namukuye hese ni benshi yapa hari undi hano yewe nawe ntiyanyemera kubera iki reka uretse ko nta n'icyizere nifite nta n'umugabo nkeneye reka urimo kwitera imyaka ubana vuga ngo ndashaka umugabo cyokora niba hari ushaka kuntera inda wewe ntamwemera wa mariage nyine mariage reka njyewe bitewe n'ibintu nkeneye ubundi reka nkwereka n'abagabo mbanze n'abagira inama ubundi nimujya no gushaka umukobwa ukigerereza ngo ujya gushaka umukobwa wageze mu kabari ntiwabona n'ibyo umuhaye koko ngo iki barya nk'inzu zihiye bakanywa nk'inzu zihiye none se ubwo ngubwo wambwira ko wabasha kumutunga byaruta ukigumiraho imagine ni atari kandi na baby itakijya mu kabari nta n'umugabo utakijya mu kabari none ushaka kuvuga ayo magambo ejo bundi ukabura umugabo wari ufite gahunda yo kugutereta yo kwambika impeta yo kukujyana mu rusengero yawe sha ezo ni indoto niyo ndyamye sindarota icyo kintu urabeshya man reka nukuri sinkubeshye none ubwo nabamukuye he waba mukuye he ku isi nyine mu Rwanda arakubeshya uwo ngo yabashaka kunyirira mbeshye nta cyizere ufite cyo kubona umugabo baba ntacyo pe nukumbeshya kubera iki se abagabo barabuze cyangwa imico yawe niyo ituma utabona ntago ari imico yanjye nta mugabo rero ufite gahunda yo gushaka nawe aragushaka iminsi mikeya akabanza akakurya mariyeri y'iminsi mikeya ejo mugatandukana kubera iki se ntago namenye aba yashyizeho inoti ze z'ubukwe erega hano hanze hari abana wowe nanjye hari igihe nsohoka nkagera hanze nareba inana zihari kandi ndi umukobwa nkahita mvuga ati vraiment navuga buriya njye naravutse cyangwa naremwe mu ishusho y'Imana ko birirwa bambeshya navuga ati wapi pe sasa abo bana nabo uri kuvuga aba ngabo uri kuvuga nabo bazabura abagabo bazababura nyine rero se babakura ariko ari ibihomora baba mu tubari kandi ari abagabo bashaka abana buko kandi nanjye abo bana muriramo nabo mu kabari umwe kuvuga ngo nyeneye umwana nta mugabo wagukura mu kabari ngakujyane rwose uribeshye urimo kuvuga bo mu kabari uretse nabo mu kabari bo mu rusengero none reka tuvuge wabakura he nyine mu nsengero babayo uransekeje mu rusengero hari abana bari wagiye ngo uboneyo yes baba we umurimo w'Imana wabuze abantu bawukora
Nk'Abana ba nyina nibo babayo ba nyina nibo baba mu Rusengero kuko abana bibera mu tubari nta handi ko ari hatari ni hatari baravuga ngo isi yararangiye ntago yarangiye wana bose hari igihe batabivuze barabivuze kuva kera ntago isi yarangiye ahubwo biterwa naho tugeze sibyo n'abana tuzabyara bazadukomokaho n'abazabakomokaho bazajya bavuga ko isi yarangiye bose bavuye twavutse twumva bavuga ngo isi yararangiye none se bose yararangiye koko ni hatari none ibi bintu bizagarukira he ntago namenya amaherezo yabyo gusa amaherezo nugukomeza gutyo nyine noneho bikagenda byaguka bigafata indi ntera umugabo ufite gahunda yo kuza kwishakora mwiziye nama wamugira aka kanya yo kunshaka wararutaye nukuri ntago nakubeshya azaba nshaka nyanye hehe ubwo mu rugo nyine yewe mana we sha urugo cyo kora naruraramo iminsi bese naruraramo 3 none niwe uzaba ufite ikibazo ntabwo ari uwe mugabo none umugabo we yaruraramo 2 reka nakubwiye ngo hano hanze haba ari abana aragenda bakamukorera iki niki sha iyo ataje ngakubwira turi igicucu wowe sinakubeshya araza akakubwira ati wowe rwose ntago bivamo reka twitandukanire ku mahoro twere kubisakuza cyunda ni hatari ni hatari rwose biteye ubwoba muri no minsi birakaze ikiza nuko umuntu yakigumira gutyo numvisha na Bibiliya bivuga nubwo ntazi imirongo ya Bibiliya ariko cyo ko warananiranye ni wowe narananiye ndese umuntu utinya abagabo ahubwo abagabo barananiranye n'abagore barananiranye kugira ngo batinye ni hatari ariko nago mbatinya nta nicyo ninya ariko byose byarananiranye byaranze abakobwa nakubwiye ngo bagire inama ngo ntazo abagabo noneho bose nabagirize inama nugusanga inana bakirebera inana z'Ikigali bakazipyatura nta zindi nama nabagira iyo niyo nama wabagira niyo rwose kandi uretse no kuba nabagira inama rero n'ubundi rorosora guhabyukaga n'ubundi nibyo bibereyemo ntuse nkubeshye ariko uzakizwe bana nzakizwe kangahe se wowe se urakijijwe ndakijijwe pe reka ndakijijwe hari umuntu wari wabaza ngo arakijijwe akakubwira ngo ntabwo nyijijwe nta muntu udakijijwe wana nsobanura ubukizwa bwawe ndakijijwe ahubwo nawe nsobanurira uko wumva nakizwa gukizwa ni ukureka ibyaha nose njye ndi mu byaha cyangwa ndi mu isi ndi mu isi y'ibyaha ntabwo ndi mu byaha uri umunyabyaha ndi mu isi y'ibyaha njye ntabwo ndi umunyabyaha harya icyaha ni iki ntabwo nakimenya ahubwo wowe nkaho umbwira ko ndi umunyabyaha wambwira icyaha ntabwo nashimangiye kuri umunyabyaha nyine si icyaha ni iki icyaha ni ikintu kiza mu mutwe w'umuntu ubusambanyi yes ni icyaha gikomeye cyane none se Imana niba izi ko ari icyaha yaremye ibyiki uzi yaba izi ko atari icyaha yari kugiremo umugore umwe ikarema n'umugabo umwe ikabahuza bagashakana baramara gushakana ikongera ikarema abandi gutyo itagiye kubahuriza hamwe ku isi bose ngo bahure cyane rwose abantu barashakana kandi ingo zabo zikagenda neza bandi uzi zagenze neza mu rugero inshuti zanjye inshuti zawe ewe urarana nazo se Jagiso Jagiso ni amateka yuze Jagiso ari kumwe ngo inana ye ngo byagenze gute ngo yavodo yanjye se Jagiso niwe number 1 wasenye urugo rwe ubwo urategereza ngo ararwubatse mana ni ku musenyi ese hari abagabo b'abagore bajya baza kugutereta batanereta se kubera nyine nose bundi ni bande batereta ni insoresore insoresore zigira amafaranga insoresore se nta soresore itereta icyo nkubwiye cyo hatereta abagabo bafite abagore ahubwo abagore mufite abagabo ubwo muri aho murice ngo mufite abagabo yewe nabo oya barahari nukuri nta bagabo bafite barahari wapi nukuri barahari ndabihakanye gute se njye ntabwo nabyumva ibyo bintu nta bagabo bafite wana kuko nibo rose ni bande batereta izo nana ndi kukubwira ni bande se tugonganira muri ubwo bubari ntabwo ari bose iyo icyaha kirimo gukorwa n'umwe ahubwo nta nubwo ari ni 100% nibo babikora siko byabaye hatari birakomeye byarenze urundi rwego ubwo byavuye ku rwego rumwe bijya ku rundi ese wigeze kwiteretera umuhungu cyangwa umugabo mucikise
kwiteretera nyine nabyo naba mwitereteramo nta nibyo nigeze nkora reka abagutereta nabo wana ahubwo niba harabuze undangire tangiye kumbeshya nukuri nabo tangiye kumbeshya Kampala wari wagiye gukora iki nari naragiye gutembera ndi muri tembera u Rwanda kandi wagiye Kampala nagiye muri tembera Kampala wana tembera Uganda ubwo tembera Uganda harya washikiye hehe nashyikiye Kampala nyine mu mujyi pe mu mujyi se ni munini ahantu yitwa na Milembe niho wagiye niho nagiye niho nashyikiye okay hameze gute cyane heza cyane nyine na ahantu haryoshye umujyi w'ubuki sinzi ukuntu nawo gusobanurira gusa ntabwo waruta Kigali yacu okay wahuye n'abagabo beza sari none se abagabo beza babayo shamani mu Rwanda haba abagabo beza pe icyo nicyo kintu haba n'abagore beza gusa nahari ababayo ariko ntabwo ari beza nk'abo mu Rwanda okay ni hatari njyewe wanteye ubwo ubwiki bwo gutashaka umugabo ngo ntabwo ariko ndamukurahe barahari nta mugabo uhari icyo nkubwiye cyo saba umwe muri aba ngabo barimo kugukurikirana urebe abahe isabira umugabo hano muri aba ngabo barimo kukureba reka nkubwire saba abakunzi ba BigTown ariko babateye ubwoba ntabwo nabateye ubwoba nta mugabo uhari isabira umugabo none uraza kubona umugabo mwiza ndamusabye se ndamubona ko mfite ubwoba nageraga hari n'igihe numva ko nakizere ujye ugerageza shwe ese hari igihe ujya wicara ukireba ukitinya nawe nkitinya nkavuga sha bya bindi bya yandirimbo ngamabara yanjye nanjye ndireba nkitinya pe ukitinya neza nkumva mfite ubwoba bw'ahazaza ese hari abantu bajya bakureba bakagutinya nabo bakavuga ngo baba baninyira iki se njye ntabwo ninyitse nta n'ibyo baba baninyamo reka uretse abantu badafite amafaranga nibo baninya kubera ko ni vuba uhita umubwira ngo ufite angahe oya ntabwo ariko mubwira ariko se umuntu udafite amafaranga mwaganira iki mbabarira ahanga urambeshya njye se ko mba nicara nkaganira n'abantu badafite amafaranga badafite n'akazi ariko stories zikaryoha cyane nta story man umuntu udafite amafaranga no kugusubiza inyuma mu mitekerezo nayo gusaba urabeshya ngaho ntabwo mbeshya no sare ibitekerezo by'umuntu udafite amafaranga umuntu udafite amafaranga abatekereza ahari bukura amafaranga nta kindi gitekerezo kindi yaguha ariko nyine yakugira inama nyine yo gutunga yawe nta nama arakubeshya ahubwo yakugira inama yo kuvuga ngo nguriza ngo bigenza gutya na gutya ugasanga ahubwo umuntu udafite amafaranga kubera umuzigo bwa mbere ujya gufungura ufite konti urayifite ndayifite bwa mbere ujya gufungura konti byagenze ninde wagubise injuga zo gufungura konti ni umutipe twari duturanye mwari mukundanye oya ntabwo twari dukundanye namugishije inama nyine kubera nari mfite ibiceri ahita ambwira ati rero reka nkugire inama ibyo biceri mu gihe utarabona umushinga wo kubikoza fungura konti ubishyireho mba mfunguye konti gutyo bituyifungura ubu ufite konti ndayifite iruzuye apo yewe nta n'ikintu kiriho narayamaze ubu ni ukuvuga ngo hari igihe ngera mu kabari ntugenda umuntu akancakaza akanyereka ko ari uwa danje nkahita amanuka gatoya ku cyuma kuko ngewe ntabwo nayihuje na telefone kugira ngo ntangiza cyane nkahita amanuka gatoya nkavuga ati reka nze sha nkahita ngera ku muhanda ngafata akamoto ngeze hariya hepfo ku cyuma nizanira amafaranga ubwo nzana make nzana menshi kugira ngo umucakaze kurushaho kuko biba byambabaje ariko uzi kugira ngo umuntu agusuzuguze amafaranga kandi icyo gihe ntabwo mba muhimye mba nihimye kuko akora cyane kugira ngo atume nsesagura yanjye noneho gusevinga byarakunaniye byarananiye pe kandi iyo ntafite amafaranga mu mutwe wanjye mba ntekereza gusevinga ariko nayabona nyine bikanga iyo wayabonye biba byarangiye iyo maze kuyabona namara kuyangiza bugacya mu gitondo ndavuga ngo mfite inyatsi ni irihe somo wakwigisha abantu ku bijyanye no kwizigamira kwizigamira abantu n'ibizigamira ariko ndakurahiye kuvuga ngo wizigamire ubitse amafaranga byo biragoye ushobora kubika amafaranga mu mushinga ahubwo naho kuvuga ngo mbitse amafaranga gutyo gusa ntabwo byakunda amafaranga aragushirana burundu
uyaryamo nyine ibintu bidashinga. Nihe business umuntu yakora kugira ngo abone amafaranga vuba vuba? Habiterwa n'icyo umuntu yiyumvamo. Business se ko zihari. Ariko uri mu business women urakora na business nyine umuntu icyo yiyumvamo yakumva yabasha gukora. Burya hari igihe ubwira umuntu business yajyamo nayishoboreraga kuyikora. Buri muntu yiyumvamo icyo yabasha. Sasa tubwire kubijyanye na no kwihangira imirimo. Kwihangira imirimo shaka imirimo iharira uretse ko inana z'iki gihe cyangwa abasore ibyo kubabwira kwihangira imirimo byurakisha ahubwo ngenyeberwa amafaranga banywera hano bayakura ase hari n'igihe ndeba ngavuga se bari abana nabo mu ngagari bigeze ku ruhe rwego kuko umusanga mu kabari mu gitondo ku mugoroba ukamusangamo ugasanga icyumwe cyose aragitoboye akarimo ukibaza hakura amafaranga kandi yishyura gusa baranywa nibarye Abangaba bose bagira inama noneho. Inama niyo nayibagira nayo bakurikiza. Kuko inama zabo nizo kuguma mu kabari nibakagumemo nyine. Nyine geragezo bagira inama nyine. Na nama mbagire wa ni nama ntigire ndinde kwifuza. Si kubera icyo utajya utanga inama. None nanyu bwanjye na nama nigira. Byaragucanze none. Byarancanze. Se nkubeshye. Aragubeshya. Nama ntigiriye nawe nzayigira. Oroshya ejo mu gitondo mbwira umuntu ngo najye gushaka akazi azamamaga mbwa ati ko nashatse akazi cyangwa nandi gukora ino business ni bikaba byaranze kandi ari wowe ngiriye inama. Nina cyo ndibunura mubaza iki kweri we yanze gutanga inama ku bana boko n'icyo bamubaza baze bamere nka Nina nyine bakore no subwo hari ibindi ikintu mubaza ni yihe mpamvu ari gushingiraho nyine yango kugira abandi bana inama none se inama batigiriye gukora nawe nibyo ukora niko bigenza inama batigiriye kuko nanjye nta muntu njyangisha inama inama umuntu atigire bundi nawe ari wowe kuyikugira nabo niba baregira inama yo kujya mu kabari rwose mufatireho ubwo se nk'umuntu akubajije ngo ubu ngubu noneho ikintu uri kwigisha societe urimo njyewe se navukiye kwigisha societe kuki waje kuri kamera noneho ubu ngubu njyewe ntabwo naje nje kubigisha ntihagira umuntu uzatekereza ngaje kunkuraho inama nawe nibyo rwose nyene bajya hari bakanuka munuke ntabwo njyewe navukiye kubigisha inama sibyo izo mutigire ubwo nakazi kanyu none se abantu uzi kuri aho bagutuka nk'ubwo se wavuze iki nose wajya ngo mvuge iki wajya ngo ngugire he nama iyo utigiriye wowe ni kibazo nta kindi kibazo Kebro mubaze nawe cyo ndibona ari hano kugira ngo mumubaze nawagiye kumbaza se we yahita mbaza ibya Jackson nta kindi ngo byiki ibya Jackson Jackson ariko waramumenye nibyo yahita nyibaza urabonye nawe yahise abihunga mubaze nta kibazo nta kibazo ufite wamutinye bagutinya yaninye nyine ibyo yarabimbaze se kuko nubundi ngarabimbariza hanze ya kamera niko yambwiye iki nje nzakuzanira abapasteri bagusengere kwanza basengere yes basengera sari bande abapasteri abapasteri ahantu njyamurira nabo ashobora ramutse nambe ngewe reka nkubwire bagiti umupasteri yaneye mwako ntazibagirwa mu buzima umupasteri yamanuriye ngo ufite ubukwe niyo mpamvu nta nubwo mfite koko arambwira ati ufite ubukwe igihe iki n'iki umugabo muzabana arateganyijwe ndamubwira se pasteri urajya kumbwira ngo ufite ubukwe buriye yaneye umwako ndawukubwira inyuma ya kamera ibyaje kumbaho nyuma yaho koko se wari ubufite mbufite mbukuye wagira ubukwe nta fiance ufite se cyangwa wasanga wari ufite fiance akagutera umwako fiance nawe akagenda nyine nawe nicyo kintu yangwe uramupasiteri n'umuteramwako nari mfite uwo munsi yanambwe ngo mfite ubukwe nabo twanatandukanye n'uwo mukunzi wanjye kandi uvuze ko nawe wari uhari yari ahari nyine ari ahari nose ubwo yari adahari yari ahari ari uwunendeka pasiteri arambwira ati rwose uriya niwe mugiye no kubana kandi si yari amuzi ambwira ishusho ye ambwira uko bimeze ambwira gahunda zanjye nawe zose kandi bumva nizo numva nizo arangije arambwira ati uku kwezi ugiye gukora ubukwe uwo munsi tukimara gutandukana n'uwo mupasiteri ese we warabyemeye ku mutima uravuga ngo nari nemeye ubwo nari nafashe gahunda yo kuvuga ati ngiye gukora ubukwe hapo icyizere cyongeye kigarutse aho cyaburiye rero pasiteri ahambesheye
none ngazansengera azamanze yisengera muri make waravuze ngo nagikwe none ubwo ngubwo mu kwezi ugiramo abafiance bangahe none se ngira fiance ugiramo inshuti zingahe nta nizo mfite ubu naho uvuye nta nshuti wari ufite babarira mfite inshuti zo kuvugana nazo ntabwo mfite inshuti z'abafiance ariko zose ni inshuti ariko ashaka inshuti ya fiance bitandukanye n'izo nshuti nimba abapasiteri baranani tuzazana n'abashehe bagusengere shabyarutaho kugira ngo nzane pasiteri wanzanira shehe kubera ko shehe we ajya muri Quran akagusomera ariko pasiteri ajya muri Bible akagusomera Bible yes agirirwa sayifata kaguhanurira akavuga indimi izahe nizahe abo bapasiteri uvuga nabahe kwanza mu Rwanda oya no hanze yarwo ndetse hari abapasiteri bazima bashyo kugusengera ubwo ibyo bintu yagiye kunerura kandi inyemerera nzakujyane ku pasiteri bagusengera pasiteri yarambabaje yatumye ndira amarira ntazigera amara ngewe yarandishije uwo munsi ndavuga ati vraiment pasiteri na pasiteri ukurimo nta nubwo ngewe burya ndeka nkubwira bagiteri kugeza kuri no myaka mfite sindabatizwa ntabwo urabatizwa nta dini na rimwe ndabatizwamo wemera se amadini none ndayemera ariko nyine nyemera byamwikiza byuka hari wemera ko hari ijuru se ndaryemera nararibonye ikuzimu nako sinkwemera isi nyine ni iyi ngiyi tu nemera ko ni ukuvuga ngo ijuru ryo bavuga ribera ku isi sibyo uku kuzimu kuri ku isi amaherezo ya muntu kurimbuka k'umuntu ni ugupfa imyumvire yawe niyo myumvire yanjye uteye ubwoba ntabwo nayo ubwoba buri wese abyumva uko abishaka ntabwo wandenganya kandi nanjye ntabwo narenganya buri wese n'ibyo yemera aha umugabo mwiza kuri waba umeze gute umugabo mwiza se namubwirwa n'iki nkubwira ko nawe mfite nta mugabo mfite nta cyambwira rero ko umugabo ari mwiza umukobwa mwiza nta mukobwa mwiza njye nta n'umukobwa mwiza ndabona nawe se namubonaye ku isi namubonesha iki se umukobwa mwiza abonwa n'abagabo bashaka kumushaka cyangwa kumukunda tu n'iki n'iki yigeze kumva amakuru we na Samingo hari ukuntu mwajyaga musomana dusomana se mani gusomana birarenze ni ibintu toto ariko ku mubebe n'umubebe mwasomana nose si ibintu bisanzwe mwarabikoze no kubikuririza inkuru nyine abantu bakajyaho bakavuga ngo mwasomanye ariko gusomana ni ibintu bisanzwe nagumva ko atari ibintu byiza nose ni ibintu bibi gute nose umuntu ushobora kumwishimira ibyishimo bikakurenga ukamusoma umukobwa mugenzi wawe cyane rwose kubera iki udasomana n'umusheri wawe umugabo kandi nawe uhari usomana n'uwuhari baba we ni hatari rwose ni hatari rwose ni hatari ako se ko numva bishimangira nk'aho ari hatari byacitse byacanze nta kirenze kirimo noneho muri make uri umutinganyi sindi umutinganyi nibyo gusa sindiwe uri mu ihe kategori nanjye ntayo nzi ntayo uzi tayo ubwoba nta bwoba neye wano nuko nk'uko biba byifashe walayi ni cyunda ni cyunda ibuno kabisa very proud ndakubwiye ngo burya buri muntu wese sinzi ikintu abantu hano hanze babaye ariko buri muntu wese agomba kwivaho wana byo kwiguma hose wikomeje n'ibiki ariko iminsi umaze yari ku Gisenyi uhura n'abantu benshi bavuye muri Congo na ringara uzise cyangwa na ringara nzi cyangwa agaswahili ko muri Congo agaswahili ko muri Congo ko nyine ni cya gifefe ko mandi kukubwira uburyo nimubwira ngo na rurimi nzi gifefe nzi akantu kose ko kube gatoya agaswahili kari yagoma ko nabeki habari gani ubwo ngo nawe umbaje akoroshye wana ngira umbaza gakomeye bisusu yako inaendaye uri kumbaza ibiswahili byo muri Tanzania kandi byo muri Congo oya ndewe mbaza cyo muri Congo cyo muri Congo mba numva ibiswahili rega bitandukanye kubera ko mba mbyumva cyane banakuita nani ndewe ibintu mumbaza byose ni ibintu
byo muri Tanzania byo na za Kenya hehe mbaza ibyo muri urambaza ibyo byo ndabizi mbega igiswahili cyo muri Tanzania barambwiye ngo basi wowe kimvugisha cyo muri Kongo ngiye byancanze nanjye burya nyivugeyo ndicyo gerageza oya nyivugeyo ndeho wana gaceya bana akahese agafaransa se apu yewe ako ngako ko wajya ngo narakamiza nyine reko nkavuga rimwe na rimwe ndiko kavugana n'abafaransa comment t'appelles-tu nosura umufaransa oya nguyo angaho nawe ngiye nkavugana n'abafaransa oya mbabarira ntabwo ibyo nabyemera ikigande se warakimenye kuko uvuye za Uganda narakimenye cyane ariko nacyo givugana n'abagande kiki kigenda amaso ayo bagituransekeje ngiye nyivugana n'abagande gusa buri rurimi nduvugana na bene gihugu baro umunyarwanda ushaka kukubwira ururimi rwo hanze wapi ngewe ibyo bintu rero nigeze no kubipfa n'umuntu njyaho ubwo ngubwo nyine turaho turicaye turi kuryoshya njya kumva numva avuze icyongereza ndamubwira niba turi abanyarwanda uri umunyarwanda uraje kunzana icyongereza ngo mujye mumenya ubusirimu ndamubwira ubusirimu so kujya kumbwira icyongereza wavukiye mu Rwanda uzi ikinyarwanda kuva ku nyuguti ya mbere kugera ku ya nyuma urambwira icyongereza gute kandi utari umwongereza nkuzi ese cyundi buno ni umusirimu nose ubusirimu ni kujya kuvuga indimi zo hanze nyine uri umusirimu nta musirimu ndimo umusirimu ni umuntu ki nyine se ni umuntu ki mumbwire wowe nyine si wowe uvuze iryo jambo yawe mbabarira basi nakubabariye rwose nakubabariye umusirimu se ni muntu ki ngewe ibyo bintu koko byarambabaje bituma nshwana n'umuntu ibyo bintu byo kugenda mukazana indimi z'ahandi niba muba mugira ngo murebe mu mutwe w'umuntu ko atazizi nibyo bintu biba bimbabaje sibyo mujye mureka gukomeretsa abantu ukabona umuntu araje yicaye ngaho aragiye mu ndimi arazivuza arazididibuje mbaye ntazizi se n'icyaha ese ufite gahunda yo kujya mu marushanwa y'abamisi yewe sha yarashizeho gahunda rwose ko nanumvishe ngo batanga n'iki nanjye gahunda yo kujyayo narabiretse batanga iki ngo ni happiness ni iki sinabimenya nose ubwo ngubwo bivuze mu kinyarwanda nkamenya happiness ibyo ari byo sibyo byaba ari byiza kurushaho ibyishimo ako ngako ubwo ndakaborotse nzajya nanakivugisha mu bantu reka nkubabarire mbabarira kabisa kabisa rwose abarimo gukurikirana BigTown TV until next time hari ikindi narenzaho uyu nguyu ni cyundi buno. Don't forget to subscribe. Until next time. Ciao, ciao. Ciao.